Ko wayibuze. Ubundi n'akagafata. Yamubwiye yazetse. We ntabwo ko bakitinga. Oya, wumvise ukuntu avuze? Oya. Avuze gutya. Nawe wowe wasi. Action. Nazo action ntabwo. Ngaction. Action hari ikibazo. Hari ibintu byo muri farumasi byitwa action. Ndabeshya. Njye Umwana ni imbwa cyane. Ngo agisoni. Ngo agishoni. Oya, nibura bavuze, iyo bavuze action gusa. Ngo nimba ari agiki. Wallahi hari ibintu biba muri farumasi byitwa action. Shuko wanshutse wa kigoryo tukaba tubunyweye. Turabunyweye. Turabunyweye. Mwe biki? N'uyu wabizanye. N'uyu wabizanye. N'uyu wabizanye we. Kamagara ambulance. Kamagara ambulance. Kamagara ambulance. Allo. Allo. Sha nzabandora, urabona uriya mushenzi ngo ni barihe? Umushenzi nyirane ansanze mu kavukire iwacu muri karitsiye noneho Kamembe. Ariko uko byagenda kose ino karitsiye ndaje nkoresha buryo ki ayimukamo, natayimukamo yo gushaka niyo anacururiza arapfa, natayimukamo njye ndabyiyemeje. Okay. Ariko uwahamagara Tawakare aho ntiyabimfashamo, reka muhamagare. Buriya uriya mushenzi ibintu yigize sha, nze mukore. Ubwo se Tawakare aramfatara? Allo? Allo. Meze ute Tawakare? Meze neza ntari. Ariko ko twaburanyira kunyanzaho twapfuye iki mushutua? No ubukene bwinshi se umuntu yadafite icyo agira aravuga. Bro, si wowe gusa pe, ariko ko nkushaka sindakubona gute? Sha urambona nimba nshaka wabona ushaka no kunama akantu. Kaze birenze wa kintu. Urahagana heza? Ha. Ndahandi dusanzwe duhurira se suhaza ahantu duhurira we nuhaza. Ubu tuvugana ni hurize? Sha niho nakwamiye. Bro, tanyinisha se ndisereka kaze magusange kanze nkurebe. Ntari bingwino. Okay, reka magusange ntari bidupanga ibizima. Cyane. Sawa. Kamurebe sha. Kamurebe niyo yaba mbese ariko ndamushaka ndamushaka ko kamubona. Ana ya mibare yanjye yanze guhura mwana dore. Oya, ko nawe ugira gahunda nyinshi. Numvaga ugiye kunzanira nk'akantu tukaba tugasoma. Wumva se ahubwo mufitiye deal. Deal ubwoko ki? Deal yunguka. Yunguka? Deal yunguka njye mbika ibyo ndimo, ufite deal yunguka. Ariko uzimba gihinduka ma. Ha urimo ya miziki. Ha munsi y'igiti cyayicara pe. Y'imijinya se nakicaye ko ubukene bunyishe. Ubukene buri hose ma. Ubukene buranyishe. Ubukene buri hose bro. None se ntari pe. Umeze neza waryoshye wiyambariye imyenda igezweho do. Cyana kumera neza. Yedo amezi abaye 5 10 nagura 9 no yatwatunika ari two nari nyambara. Ahubwo nawe uzikubika. Ndabika uzikubika wowe uzi no gusevinga. Na mi saving. Ahubwo tukira aho ngo tuganire kuri gahunda nzanye isubire mu business. Urabizi ko ndi umucuruzi. Urusubize ko ndi umucuruzi? Ndabizi. Ariko iyo rero birambaho ntabwo mbona pe. Gute se? Wanjye ngo se ko arakantu ushaka kunshakira urakambonera se? No se Amide Jeni shop isigaye icuruza n'utuntu. Bro. Jye hari akantu nshaka kumfasha kunshakira kandi ndabizi neza kuri bukabone wowe. Gute se? Ndabizi kuri bukabone pe. Sigaye unywa akantu se nk'aba basore babuze ubwenge. Ntabwo ari ibyo mvuga, ibyo mvuga uravuga inyonga. Si ibyo mvuga. Si ibyo mvuga. Uravuga ibiki? Ka kantu ko hakurya y'amazi. Amfasha nawe ushobora kwigira umutanzaniya nka bene wanyu. Bro, aho bigeze aha ngaha n'umukongomani namuha. Urabeshya. Njye ndarambiwe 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 ndarambiwe. Igikuba cyacitse ni ikihe? Urabizi ko bari he? Bacururiza muri zone imwe. Bro, reka ejo no ejo nyimugore nka saa 11. Wa mwana w'umuturanyi wanjye wo muri karitsiye yo kwa mama runaka, wa mudamu urya ruguru, wa mudamu ni uwo nguwo. Yarashangurira ikiro cy'isukari. Umwana ageze iwabo nyina aramukubita we. Amuhora iki ubwo? Mbaza ngo yamuhoraga iki? Ngo nuko yaguze kwande kwa Midejene. Amidejene se wajya ucuruza neza noza abakiriya bakuvaho gute? Nanjye ariko ikintu nshaka uriya mushenzi ngo ni barihe, njye ndamukora pe. Ariko uriya muhungu afite igiti. Umva, uriya muhungu njye naramwiboneye afite igiti. Nako n'abakiriya njye narahombye ngira ngo ni ubwenge buke bwanjye. None nose nawe ufite ubwenge buke? Wabonye ukuntu asigaye asa? Udasa neza. Wabonye urukweto yambara? Ni umukire sha, yarakize. Wowe windakire. Ikintu njye kimbabaje, yadusanze ino none aradukiraye. Abantu ba kavukire dufite ibibazo. None se ubundi tumukorera iki? Nshakira ku kantu ko hakurya y'amazi ngiye umwanzuro nawufashe. Mfite umukecuru w'imyaka 100 n'iyo. Nibiri. Afite uburambe. Uwo nguwo rero. We noneho ubugikoraho gutya. Gahunda igahita yikora bikisoza, nta bintu byo kujya gushakira ahandi hirya ngo umva. Njyewe umwanzuro nawufashe, uko biri bugende kose ndamuhitana. Ndamuhitana. Ariko se uriya muntu nabonaga njye nabonaga muri n'inshuti, nkabona muracuruza ahantu hamwe, nkavuga ati ubwo wenda njyewe nabaye ikigoryi nanga kuba inshuti n'aba businessman bagenzi banjye, ndahomba ndaza do singiye imibare yanjye singizi singayamarese mba narishyuye baransoresheje ngwa muri mama. Ariko taka uzi impamvu nakwizeye wowe? Anyizeye ute? Anyizeye ute ko mugira amagambo? Ndakwizeye neza 100% kiraho. Sibyo ibyo yakoze mbisubiremo ra? Mbisubiremo. Era barambeshya. Njye na inkuru narayiyumvishije gutya neza. Amahirwe agize nuko itagiye kuri internet. Wa mugabo mwakoranaga se wamuhitanye. Ariko n'ubundi ni cya kimwe. Ubundi se wabonye harashize igihe kingana iki? Ni vuba vuba mukecuru nakubwiye. Hari n'andi makuru utazi. Oya. Uragasigaje? Hatagira n'umuntu uzabibwira. Umva ndamuhitana. Ubu kaza. Usigaye aha ndaje. Weho kaza. Wewe usigaye. Kaza ntari. Icyama akaba atambeshya akaba gafite. Imana imfashe nsanga gafite nkwereka ukuntu umushenzi mukora. Sha. Ndamuhitana pe. Ndamuhitana. Ndabona aje. Kubuje mbo kuboko kugusasa. Yerekana nta kibazo. Ibintu wowe urusha gukina mu bintu bikomeye. Uno muti. Ndakura wikoraho. No muti nu ndamuhitana umushenzi. Wowe turikiza umwanzi. Umva. Ariko nanjye uranyemerera ikintu iki? Uransubiza muri business. Kereka icyo udashaka. Wowe imibare nabaraga haburagaho utuntu dukeya. Ariko utwo dukera ruri muraburaho. Nimbona tumunanguye. Ninshaka mfata ibyo neza ngo ati jyana. Ariko reka nkwibutse ikintu iki kimwe. Nta bintu byo kuvuga nui hagati yanjye nawe ibindi nta birimo. Erega uranze. Icyo nshaka ni ukubona umushenzi tumunanguye, uriya bari he tumunanguye avuye kuri isi. Ariko ubundi bagiye kumwita bari he yajyagaho ubundi. Keretse uwanaki. Erega izina ni ryo muntu ngo bari he akira twari he. Twari he se sha wa mungari. Isambu ndazigurishije ndazimaze ndashora nazanke ejo bundi nawe naguze. Barazibye. Harya narakubwiye. Oya. Wowe urabara ibyo gusa. Njye n'akagabane kanyuma nari nsigaranye iwacu bamaye. Ipfa. Ariko bari he katoroshye. N'abakobwa nabo tuzabura amafaranga tubura abagore. Buretse. Babonye telefone afite. Wabonye telefone afite apari zimbiri twebwe dutunze. Kirya kiriya twakoranaga se sha burya kirya cyari kingeze he? Nacyo do ndamukurikiza umwana w'icyuma Abdul Tawakal. Umusirana nagukomeye kugusura. Bimeze Tawakal. Ase ashaje ko tutaherukanaga abantu b'abasore. Simoga oya njye uramubira. Simoga mwaza muri siporo z'abacuruzi di. Umeze ute? Komera bari abacuruzi kari mwebwe. Ko mutaje muri siporo z'abacuruzi. Abacuruzi ni mwebwe karibu Muri kurwanira kuki? Karibu Umeze wicare mute? tu. Wakaya se noneho inyuma kwa gucuruza basigaye wibera hano. Sigaye mbaha ngaho umunsi ku wundi. Mugenzi wawe mukorana dore ni unyarutse akongeraho. Uzamo. Ni kutajya mu kazi. Si weekend si uyu munsi. Umunsi ku cyumweru. Manivuye mu kazi. Uyu munsi ni dimanche. Umeze mute se? Turaho pe turashima Imana. Ibintu biravu. Mugisurana ntaki. Tawakal ngwe noneho system kakubona pe. Narakubuze. Ubundi ubaheye. Njye mba suzi kagasima kanjye araka. Sinjya mva. Nava hase njya Ese he. warabuye iki? Gucuruza warabitse. Wowe ubundi wabuze iki? Tunaganira wabuze iki? Usibye nkamwe mama mufite imiti umuntu atanga. None se byagenze wowe kuko utaje mu kazi bimeze bite? Shaho se Wagize wagize ukiza muri siporo z'abacuruzi. Alex nawe yari kukumbaza. Oya. Nawe kukumbaza ngo nawe kukubona. Erega urebye ibintu by'imicururize twebwe abacuruzi baciriritse tugirimo biratunanira. Habyanze. Twiharira bamwebwe. Nuko twatangiye. Ariko nubundi ngo nincishe ziganira ku magufwa. Muri ino minsi umugore wanjye waherutse kumuhemba. Hari udufanta ariko arashobora fantara. Ako orange niwe ugafite muri Ni utwa orange gusa kari utwasigaye turi aho mwe muganira kandi ngira uko ngira turebe uko twabigenza. Tawakal uyu nguyu ukamuka utabonye. Shaho se wagize ngo Arabuye ikigeze mu kazi. wagize ngo ibintu by'ubucuruzi rongeye birimo biranananira. None se byenze ntukiza mu kazi. Ase Ubucuruzi Kamahita n'umushoferi. akera hanzo Oya, icyo usomaho turebe uko Ubucuruzi burasa Kamahita n'umushoferi wanjye. Oya nta kibazo. twajyana n'abashoferi se. Ya gahunda. Harya ni iyi singira. Mushyira mu mushenzi sha. Mushenzi sha. Ngagiye kwitaba umushoferi we urumva ko rivuye Dubai rigiye kumugeraho. Nibura nawe nabicuruza uyu munsi. Arare mu itaka ariko kuzimu yo kavuna umuheto. None cyangwa se Naho se ubundi wagize ngo abandebe ibye akusa ubu byakoze twavuga n'ubundi ubu byakoze mva ko byakoze zunguza byakoze ra. Umva ko byakoze ariko bumvishe mu matwi. Umva ko byakoze wowe. Umva ko byakoze ariko wowe. Byakoze. Sha. Kakoze. Aza ko arabeshya reka. Sha nawe. Uyu meze nka wa wundi naye natanze ubushize sha. Shanze icyo sha. Umva se. Sha. Turamwemera. Suko wanshutse wa kigoryo tukaba tubunyweye. Turabunyweye. Ariko mwiki umwana gukorana n'abantu batazi akazi. Turabunyweye. Toka turabunyweye. Tema. Turabunyweye. Uki mu Turabunyweye. Uki mu nyweye? Uki mu nyweye? N'uyu nguyu. Ibikize. Turabunyweye. Uki mu nyweye? N'uyu wabizanye. Mu ibiki? N'uyu wabizanye. N'uyu wabizanye. N'uyu wabizanye we. Kamagara ambulance. Kamagara ambulance. Kamagara ambulance. Allo.